reka twongere tubasuhuze mwebwe mudukurikiye nanone kuri uyu murongo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ku bantu rero twatangiranye iki cyigisho cya gatandatu cy'ingingo y'interuro nangwa ku isato nimugoroba, twaje gusanga ariko icyigisho muri rusange cyatubwiraga ubushobozi butagira akagero. Nicyo cyigisho muri rusange kitubwira ubushobozi butagira akagero. Twaje kubisanga mu nteruro y'uko mu by'ukuri ubushobozi butagira akagero ari imbaraga Mwuka Muziranenge Imana igabura buri muntu wese. Umuntu wese wemeye agakiza ka Kristo, nangwa wemeye ijambo rye, mu by'ukuri akumva ko imbaraga Mwuka Muziranenge agomba kuyakira. Nkuko twabibonye byakozwe n'intumwa paje ya 35 atubwira ngo Mwuka Muziranenge abana n'umukozi wese wegereje gukorera Imana aho yaba ari hose. Aho waba uri hose Mwuka Muziranenge mu by'ukuri abana nawe, aho ukoresha akakwigisha ijambo rye. Kandi amagambo yabwiye abigishwa ba mbere nangwa yahawe abigishwa ba mbere, mu by'ukuri natwe uyu munsi ngo aratubwirwa natwe. Umufasha ni uwacu nk'uko ari uwabo. Ni uwa buri muntu wese mu by'ukuri wemeye kwakira agakiza ka Kristo mu bintu bitungurana no hagati mu rwango rw'abisi. Mwuka atanga imbaraga ikomeza abantu bari mu kaga no ku rugamba, kandi akanatuma basobanukirwa gutsindwa n'amakosa byabo. Mwuka Muziranenge mu by'ukuri twasanze ko afite imbaraga. Ni umuntu ushobora arahinguranya. Umuntu wemeye kwakira agakiza ka Kristo, uyu muntu mu by'ukuri Mwuka Muziranenge aramukoresha. Rero turakomeza n'ingingo yo kuwa mbere itubwira ngo impano zitandukanye zunganirana mu murimo. Impano zitandukanye zunganirana mu murimo. Mbere ko dukomeza dusenge. Turagushimye Imana yacu, tubishimiye yuko wabanye natwe, ukaba wemeye ko dutangira kino cyigisho cya gatandatu. None tukaba tugeze kuri umunsi wa mbere. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Data mwiza, turagusagira ngo uko twatangiye kino cyigisho uzaturinde gutambikira, uzatuyobore tuzasoza amahoro mu izina rya Yesu. Impano zitandukanye zunganirana mu murimo, uko twaje kubisanga mu by'ukuri twasanze ko intumwa za mbere nangwa abigishwa ba mbere, twasanze ko mu by'ukuri bari baratoranijwe. Mu gutoranya buri muntu wese afite uko ameze, buri muntu wese afite icyo ashinzwe. Aho baje kutubwira mu by'ukuri ngo mbese ngo wigeze utekereza uburyo butandukanye hagati y'abigishwa. Ubwigeze ubitekereza ngo utekereze imico yabo, utekereze impano zabo, ngo n'amateka yabo, imiterere n'ukuntu bari bameze, noneho ngo n'impano zabo cyane cyane uko zitandukanye. Ibyo bintu rero bigeze bifatira umwanya. Icyo nibazo bagiye tubaza ngo ariko ibyo ngo ntabwo byari inshingano z'itorero, ngo byari imbaraga. Uwo bita Matayo umusoresha ngo yarasobanutse neza. Matayo ubwe twasanze ko ari umuntu wari usobanukiwe, yari umuntu wari usobanutse. Ngo ibinyuranye n'ibyo uwo bita Petero nawe ni amateka y'abigishwa. Ngo Petero nawe ngo yakundaga kuvuga vuba vuba, kandi ngo yari ashishikaye kandi atabishaka, ariko kandi yari afite imico kamere y'ubuyobozi. Izo zose ni impano z'abari bafite muri rusange. Buri muntu wese afite impano ye, yari afite icyo ashinzwe. Hepfo baravuga ngo Yohana yari afite umutima mwiza kandi ushanutse. Andrea ngo yari afite umuntu yari umuntu wakundaga gusabana n'abantu, uzi cyane imukikije, kandi ngo yita no ku bandi. Urumva ko ni impano zigiye zitandukanye buri muntu wese yari afite ahangaha. Ngo Tomasi
yari umunyamatsiko. Tomasi yari umuntu akunda kugira amatsiko cyane, yifuza kumenya buri kintu cyose. Ngo kandi ngo we akenshi ngo yakundaga kugira gushidikanya. Yari umuntu udapfa kwemera buri kintu cyose. Ikintu cyose kibakibaza. Aho twabisanze muri Yohana 14 mu wa 6, aho Yesu yaje kumubonekera, ariko uwo bita Tomasi aravuga ati ntari namukoraho. Kandi se muri iyo somo tumbi bya Tomasi mu cyamake Yohana 14 mu wa 6 ngo Tomasi mu wa 5 haruguru, Tomasi ngaramubwira ati databuja ntituzi aho ujya, inzira ngo twayibwirwa niki nubako n'ibibazo. Ngo Yesu aramubwira ati ninjye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Iyaba wo mwaramenye muba mwaramenye na data, uhereye none muramuzi kandi mwaramurebye. Numva ko Tomasi mu by'ukuri yari umuntu utarapfa kwemera buri kantu kose. Ngo buri wese muri abo bigishwa nubwo yari afite imico n'impano zitandukanye, ngo zakoreshejwe cyane n'Imana mu kuyibera abahamya. Izo mpano zigiye zitandukanye, impano ya buri muntu, impano yo kumva ko mu by'ukuri umeze utya, ufite imico n'iyi, ariko izo mpano zose zashyizwe hamwe, buri muntu wese agira uruhare rwe mu itorero. Hepfo aravuga ngo Abakorinto 12:12, aho baje gusobanura n'ubundi izi mpano. Abakorinto 12, Abakorinto ba mbere 12 umurongo wa 12 aravuga ngo nk'uko umubiri ari umwe ukagira ingingo nyinshi, kandi nk'uko ingingo z'umubiri zose nubwo ari nyinshi ari umubiri umwe, niko na Kristo ari. Kuko mu mwuka umwe twese arimo twabatirijwe kuba umubiri umwe, naho twaba abayuda cyangwa abagiriki, naho twaba imbata cyangwa ab'umudendezo, kandi twese twujujwe umwuka umwe. Mu by'ukuri twese uko wumva ko by'ukuri ufite urugingo, ukumva ko ufite amaso, ukumva ko ufite umunwa, ukumva ko ufite ingohe, ukumva ko ufite amaboko, izo ngingo zose ziraza buri kintu kikagira icyo gifite akamaro kacyo. Uko ari abigishwa bafite impano zitandukanye, ukagira impano yo gusura, akagira impano imeze gutya, ukagira impano yo kuvuga neza, impano yo gusenga. Ibyo byose mu by'ukuri izo mpano zashyizwe hamwe. Rero natwe mu by'ukuri izo mpano zirakenewe. Imana yishimira gufata abantu b'imibereho inyuranye n'impano bitandukanye, noneho ikabongerera impano z'ubushobozi ku murimo. Umubiri wa Kristo ntabwo ari itsinda ry'abantu basa, ntabwo ari itsinda ry'igihugu rifite abantu bahuje imico kandi batekereza kimwe. Ni urugaga rw'abantu bafite impano zitandukanye, bungiwe mu rukundo rwa Kristo n'ibyanditswe, kandi ngo biyemeje gusangiza isi urukundo rwe n'ukuri kwe. Mu by'ukuri abo ngabo nibo Imana yishimira, kandi ikabafata nk'abantu b'imibereho inyuranye n'impano zitandukanye. Abo bantu bemeye Kristo, abo bantu bemeye ko mu by'ukuri Kristo abera umuyobozi, abo ngo n'Imana yashyize hamwe kugira ngo bahuze imbaraga. Abo bigishwa bahurijwe hamwe, rero natwe mu by'ukuri abo ngabo Imana yahurije hamwe, natwe uyu munsi yaduhurije hamwe, yaduhurije mu itorero ryayo, yaduhurije ahantu hatandukanye, hahandi uri umuryango. Aho ngo Imana yagushize kugira ngo ugire impano yawe ugaragaze. Ngo abagize umubiri wa Kristo ngo bafite impano zitandukanye. Abagize umubiri wa Kristo ntabwo abihannye, abemeye Kristo umwami n'umukiza wabo, bafite impano zitandukanye, ariko buri wese ni uw'agaciro. Buri wese mu itorero
yumve ko mu by'ukuri ari uw'agaciro, yumve ko mu by'ukuri afite inshingano ikomeye, yumve ko cya kintu wumva ko ari cyiza kuri wowe, icyo kintu mu by'ukuri ni icy'agaciro, mu bw'agaciro. Ngo buri muntu wese ni ingenzi ku mikorere myiza y'umubiri wa Kristo. Yaba umusore, yaba umugabo, yaba umuyobozi w'itorero, yaba pasitoro, yaba iki, yaba undi uyobora abana, wa mwana muto, wese buri munsi afite icyo abaze mu itorero. Ntawemerewe gushyirwa ku ruhande, ahubwo buri muntu wese bahuriza za mbaraga bose bakazihuriza hamwe kugira ngo barusheho kuzamura itorero ariryo Imana yatoranije. Ngo nk'uko amaso, amatwi n'izuru bifite imikorere itandukanye ariko ntibikenewe ku mubiri, impano zose zirakenewe kimwe. Za mpano zose uko dusanzwe ko rya zuru, rya jisho, ryaki, bya bintu byose uko bikenewe ku mubiri w'umuntu, ni nayo mpamvu no mu itorero za mpano zose zikenewe. Handi afite impano yo kuririmba, handi afite impano yo gusenga, handi afite impano yo kwigisha, afite impano yo kubwiriza, impano yo kuyobora. Nkuko twabisanzwe ko Petero yari afite impano yo kuyobora. Rero mu by'ukuri bandi afite impano zigiye zitandukanye, buri muntu wese akeneye kugira ngo ashyiremo imbaraga, abyaze umusaruro ya mpano nangwa ya nshingano yahawe. Iyo witegereje umubiri witonze, ndetse n'ingingo ntoya cyane zikora umurimo ukomeye, za ngingo wita ko ari ntoya zikora umurimo ukomeye cyane. Ngo turebe ku ngohe. Iyo witegereje izi ngohe z'amaso, mu by'ukuri zirebye ubona zisa nta kamaro zifite, ariko urebye izi ngohe zivuyeho, nangwa ibiki bivuyeho, wajya umukungugu wajya mu by'ukuri ukajya mu maso. Rero ko barabigeranije gutya nuko basanga ariko kano kantu ari akantu gatoya, ariko mu by'ukuri baje kuvuga ko umukungugu watokoza amaso yacu, kandi ngo ingaruka zabyo ngo zishobora guteza kwangirika bidasubirwaho. Muri ubwo buryo rero, umwe mu bizera b'itorero ugaragara ko ari umunyantege nke, ni ingenzi cyane ku mubiri wa Kristo, kandi yahawe impano y'Umwuka Wera. Mu by'ukuri wa muntu ko ari uwohereje, wa muntu ko ari umuntu udashoboye, ubona ko ari umuntu udafite icyo amaze, ariko uwo muntu arakomeye, afite inshingano ikomeye. Uwo muntu akeneye ngo iyo mpano ibyaze umusaruro. Twasanze ko witwa Petero yari umuntu akunda guhubuka cyane, ariko mu by'ukuri amaze kwakira Kristo, amaze kubisobanukirwa neza, yabaye umuntu ukomeye. Twasanze ba Yohana, ngeri Yohana mwene Nkuba, abo bose mu by'ukuri yamaze kwakira impano ya Kristo, abo bose baca bugufi bakakira iyo mbaraga, bakabwiriza ubutumwa, ya mpano yo ikabyaza umusaruro. Ngo muri ubwo buryo umwe mu bizera b'itorero ugaragara ko ari umunyantege nke, ni ingenzi cyane mu mubiri wa Kristo, kandi yahawe impano y'Umwuka Wera. Ngo turamutse tweguriye twese Imana impano zacu, buri wese ashobora kugira icyo yahindura muri we. Twese muri rusange, waba uri umuntu umeze gutya, waba umeze gutya na gutya, weguriye impano yawe, ukegurira impagarike yawe, ukayegurira Kristo, mu by'ukuri itorero ry'Imana ryajya mbere. Ikibazo ni uko bamwe basigingizwa, bakirwa ku ruhande, akumva ko nta mpano afite, ariko ya mpano afite ntoya. Wa muntu wakiriye agakiza ka Kristo, uwo muntu by'ukuri ya mpano ye afite impano yo gusenga, impano yo kwigisha, yo gusura, zose ni impano. Reka mu by'ukuri Imana yumve ko mu by'ukuri buri muntu wese yisanga mu murimo. Ikibazo gisoza ingo kiravuga ngo impano iyo ariyo yose waba ufite, none ngo nibihe bintu utashoboye ariko abandi bashoboye mu itorero. Ni gute ibi byagufasha kumenya aho ushobora gukorera neza? Ibyo ni ibibazo bari kwibaza aha ngaha. Impano yawe yari yose ufite, ya impano ntoya, ya impano imeze gutya, ya mpano wumva ko wasuzuguye, reka mu by'ukuri buri munsi yumve ko impano ufite mu itorero, impano ufite muri wowe, ugomba kubyaza umusaruro. Reka imari tuyakoreshe mu izina rya Yesu.